Dr. Inshuti yakomeje kwandika agira ati Isheja yari umukobwa mwiza wagize amahirwe akamureba ntibyamusabye kumwitegereza kugira abone ubwiza bwe. Ubwiza bwe nta kintu cyari kubasha kubutwikira kuko urumuri rwo mu maso ye rwarahingukanyaga. Si umubiri gusa yari afite n'umutima mwiza akomora kuri nyina. Niba inkuru z'abatagatifu ari zo koko Isheja yari mwiza kubarusha nubwo ntazi umubare wabo, ariko muri bose ntawari kwigereranya nawe. Niba inkuru z'ijuru na zo arizo nta mumarayika wasobanura ubwiza bw'Isheja. Niba inkuru zivugwa kwa Nyamuzinda ari zo uwo mwijima w'ikuzimu zakurwaho n'ubwiza bw'Isheja. Umunsi azaba yahageze nta mwijima wahangara ngo witererize ubwiza bw'Isheja. Nubwo waba uri mu icuraburindi umwe akajya akanga injereri zikaguma mu ndiri yazo, Isheja ugezemo uwo mwijima wahinduka umucyo. Ibitabo byanditswe hirya no hino n'abahanga mu busizi ntibatana n'amagambo ataka ibyo bakunda ubuhanga bwose. Ibitabo byanditswe hirya no hino n'abahanga mu busizi ntibatana n'amagambo ataka ibyo bakunda. Ubuhamya bwose nabashije kumva n'amatwi yanjye nawabusobanuriye n'igice cy'igice cy'ubwiza bw'Isheja yari afite. Ibisimba ivugishwa n'umutima w'amaso akunda, ahubwo niyo nkuru y'urukundo nakunze Isheja. Ndetse n'amaso yanjye siyo yonyine yabonye ubwo bwiza. Mu nkuru y'urwo rukundo irakiza yambereye umuhamya bibaye urubanza, ndetse na murengezi yambere umugenzi bibaye ari urugendo rusobanura ubwiza bw'Isheja. Isheja mu bana ni igihozo gihoza abana. Isheja ku rugamba ni ingabo buri murwanyi yakwifuza kuba afite mu kiganza cye. Isheja mu rugendo ni impamba akaba n'umugenzi wakumara irungu. Isheja mu buzima ni we mwuka duhumeka. Isheja mu buzima ni uhagarariye icyizere gisobanuye ejo hazaza. Isheja mu nzozi ni usobanura izasobanye. Niyo wahengeka gute biragoye ko mbaho muri ubu buzima Isheja atari iruhande rwanjye. Ubu ndaha muri gereza umuyaga urahuha nkibuka uko wahuhaga. Ubuzima Isheja yanyuzemo ntibwamwibagirwa kuko biragoye kubona uwo wamugereranya nawe. Isheja yari yihariye ubwiza ntawe basa na gato. Ubwo bwiza bwe nibwo bwatanyije inshuti none nkaba ndaha nkikijwe n'inkuta ntabasha kurenza amaso ngo mbone n'inyoni zibyuka zindirimbira. Buri wese ahora yibaza ibyanjye kuko niyo ngize ngo ndaganiriye nta kindi nganira uretse Isheja. Uwari muganga ufite uburwayi bwo mu mutwe ubu niwe ukeneye umuvuzi, kandi uko bucya n'uko bwira ndumva ndushaho kuremba. Sinari nzi uburemere bw'ibintu niyemeje. Ubwo nibwo natangiye kubisobanukirwa nsanze Isheja mu biro byanjye ari kurira. Nateye intambwe buhoro buhoro mpagarara imbere y'Isheja, mbonye yagabanyije urusaku rwazanagwa no kurira. Gusa ntiyahanaguye amarira, arakomeza ararira. Igihe kimwe nari naramusezeranyije ko atazigera aba wenyine, nzamuba hafi uko byamera kose. Ubwo nari ndi kwicara, nari ndi kwibuka ko namuhaye iryo sezerano ubwo twari iwanjye. Namurebye mu maso nahumbye amarira ariyo ari gusobanura imboni. Umutima wanjye woroshwaga no kubona agahinda ku maso y'Isheja. Sinari kumara igice cy'isegonda mbona agahinda ku maso y'Isheja ngo umutima ukomere. Imizige y'amarira yatangiye gutemba mu maso yanjye. Nari nambaye imyenda y'abarwayi nkurikira buri kimenyetso cyose Isheja yakoze. Yakwihanagura nkihanagura, yakomeza kurira nanjye nkarira. Isheja yarampanze amaso nanjye nyamuhanze. Sinari nzi ibyo ari gutekereza, sinari nzi ikiri kumuriza, gusa njye nari ndi kwibaza niba ubuvuzi nahawe n'akaje guha ko buzamfasha. Nari nahinduye ubuzima nakiri umuvuzi wo kwita ku barwayi. Nari nabaye umurwayi, nari mbizi ko ari njye wabihisemo, ariko kubisobanurira abandi byo byari bitangiye kugorana. Sinamenye ngo Isheja yamaze igihe kingana iki ari kurira, kuko mu maso yanjye yari yazibiranyijwe n'amarira ntakiri kubasha kubona ku isaha. Intimba yo kubona Isheja ari mwisi atazi amerekeza ubuzima bwe bwerekezamo yari nyinshi. Kubona uwo ukunda atazi gutandukanya icyatsi n'ururo ntabashe gusobanura ibyamubayeho mu mwanya utarenze iminota ibiri ishize, kari agahinda katihanganirwa n'umutima wanjye. Nakomeje kwicara ndirana n'Isheja, numva umutwe utangiye kundya. Amarira yari ari mu ruhanga yari yatangiye gukama. Nari kubaza isanzure niba hari icyo ryamfasha rikarema igisubizo cyatera Isheja guceceka.
umwanya wari umaze kuba muremure Sheja ari kurira yananiwe guceceka. Sinari nzi icyo nakora mu mwanya nk'uwo ngo mutuzishe ceceke. Narebye inshinge ndetse n'umuti wari ugeneye guterwa abarwayi bananiwe gutuza, nuko mfata urushinge rwuzuza umuti ndawumutera. Umuti wamuciye intege buhoro buhoro, ntiyamenye ibiri kumubaho kugeza ubwo yasinziriye yubitse umutwe ku ntebe. Ntumizaho abaforomo mbasaba ko baza kumutwara bakajya kumuryamisha. Ubwo nkategereza icyo kubyuka kwe biraza kuba bihatse. Abaforomo bageze mu biro byanjye basanga nambaye imyenda y'abarwayi, bamwe binjira bikandagira bibaza icyo nabaye, bandeba nk'aho batanze ubwoba bari bafite mu maso yabo bwari buruta ubwo bagirira abarwayi bashyashya. Nari mfite urushinge mu kaboko kwanjye, mbona ari rwo bari gutinya. Ntacyo nari mfite cyo kubabwira, najugunye urushinge hashyirwa imyanda, nuko nicara mu ntebe yanjye niruhutse. Abaforomo batwaye Sheja, nuko ndeba ikoti ryanjye aho riri nkuramo telefoni. Ikirahuri cya telefoni nicyo cyansobanuriye impamvu abaforomo bari kuntinya. Amaso yanjye yari yatukuye yabaye ibishirira, ku buryo nanjye nirebye nigirira agahinda. Narize nibyiringira nk'uko Sheja yari ari kubigenza. Umutwe nawo ni wari unyoroheye, nafashe ibinini bivura uburibwe bwo mu mutwe, nuko ndatamira njya koga mpindura imyenda ndongera nambara nk'abavuzi. Cyari cyo gihe cyo gukora akazi nahamagariwe. Irakiza nyir'ibitaro yari yansezeraniye ko araza n'undi muvuzi, nawe nari mutegereje kugira ngo njye ngira umwanya wo kuruhuka. Sinari nzi igihe nzamara ndi umusazi nk'uko Sheja yari ameze. Nafashe ikarine nanditseho izina rye, nta kintu cyari kirimo. Yari ikarine yamugenewe kugira ngo mwiteho, niyo nari kujya nandikamo buri kintu cyose Sheja yakoze. Nanditsemo ibyo gusangira nawe, nongeraho n'iby'amarira ye ya mu gitondo. Nuko ntangira gahunda y'umunsi ubwo nakiraga murengezi mu biro byanjye. Sinari nzi ibyo aje kumbwira, gusa nawe yari afite uburwayi kandi butamworoheye. Buruko namubonaga agahinda kanyuzuraga mu mutima kuko ntako nari naragize ngo akire, ariko ku munsi wo kumusezerera rwari indwara y'urukundo. Nahaye murengezi ikaze yinjira ari gukebaguza ndetse anisetsa. Ntiyamagurukije mu ntebe yanjye nk'uko yajyaga abigenza rimwe na rimwe, yicayeho abarwayi bicara nuko arandeba. Nategereje ko agira icyo avuga ndahiba. Nasenze ibisekuru ndabyinginga cyane ngo ntabarwayi nk'uko Sheja yari arwaye, kuko Sheja ntiyabashaga gusobanura uburwayi bwe habe na gato. Kuko Sheja ntiyabashaga gusobanura uburwayi bwe habe kubusobanurira cyangwa kubwisobanurira. Amagambo ye yazaga mu gihe utamenya. Nagize ubwoba ko murengezi nawe atari kubasha kuvuga, ahubwo ari ugukurikira ibimenyetso ari gukora ubundi ukisobanurira. Intambwe ya mbere yo gukira ni ukwemera uburwayi ufite ukamenya kubusobanura, nabyo ni ingenzi mu rugendo rwo gukira kwawe. Ibiganiro ni intwaro ikomeye ndetse ikaba umuti uvura umutima. Mu bihe binini n'imitima biba byasigaye udasize, n'iyo banywa nk'amazi bayananiwe. Nitegereje murengeza uburyo ameze, yari ateye impuhwe kurusha umunsi wa mbere aza mu bitaro. Yari ameze nk'aho ari bwo bwa mbere yahuye n'umuvuzi. Igisobanuro cyo kubaho biragoye ko wakiganira uri kureba ubuzima nk'ubwo nabaga ndi kureba imbere y'amaso yanjye. Ubuzima buhora budutungura, ntibuduha umwanya ngo twitekerezeho. Aho ukeka ko birangiye niho biba bigiye gutangira. Tubaho gutyo duhanganye n'ibyo tutabona ndetse n'ibyo tubasha kubona. Ubuzima bukatugeza ku musozo tukiri gushakisha inzira twanyuramo kugira ngo tubisobanukirwe. Hari igihe umwanzi w'ibanze aba ari twe. N'ibyo dutekereza kugira ngo tugere aho tugera tukabanza kurenga twebwe. Aho twebwe n'ibyacu aba ari byo bituzitira ngo tugere ku nzozi zacu. Ukisanga ukora cyane ureba aho ushaka kugera, kandi ari wowe inzitizi ikomeye muri urwo rugendo rukujyana aho ushaka kugera. Akenshi kubibona biragorana, kuko tubaho dutunga intoki abandi tubashinja kutubuza kugera kuri ibi na biriya. Kwisesengura ngo tumenye impamvu zitubuza gutera intambwe igana imbere biba biteye ubwoba. Kwisanga ari wowe wenyine mugambanyi w'inzozi zawe biragora kubyumva. Tuzi ko turi abanyabwenge ndetse cyane dushyigikira amahitamo yacu, niyo mpamvu bitugora kumenya ko turi inzitizi zacu.
nari ndi kureba murengeza nyicaye imbere ntiyari ari kurira cyangwa ngo atabaze ariko roho ye yari ikeneye kubohorwa ikavaho yari yarazirikiwe ikavaho yari yarazirikiwe n'urukundo rumeze nk'inzozi kuri we inkuru ya murengezi yari yamuzanye aho mu bitaro nayo yari ifitanye isano n'urukundo ubwo navuraga bwa mbere nari nzi ko umutima w'ukomeye utazongera kubabazwa n'inkuru nk'izo z'urukundo kuko nari ndi kubona bigoye ko hari undi muntu wazaza mu buzima bwe akamubabaza nk'uko Bwiza yabigenje ese ninde wari kumubabaza nk'uko se yabigenje se wamutwaye ibyo yavunikiye ndetse akamutwara n'umukobwa wasobanuraga ibyiza by'urukundo mu buzima bwe nari nzi ko murengeze yakomeje no gukomeretswa n'ibihe byahise byari biri kugora ubwonko bwanjye kumva ukuntu urukundo rucya kundi sheje ari rwo rwamugaraguza agati byari bidashoboka mu bwonko bwanjye nakomeje kumureba nibuka umunsi wa mbere azanywa mu bitaro yaje ari nk'impunzi yabuze aho ihungira amaso y'umutima we yabonaga isi nk'aho ari akadomo gatakwirwamo n'agasate k'umusatsi we na kamwe abo yarebaga bose bari bamutengushye batangije umutima we gusa ahubwo bangije n'iby'amaboko ye yavunikiye icyo gihe aza bwa mbere yari yabuze urukundo ndetse n'ubutunzi nta buryohe yari kubona mu buzima ubwonko bwe bwari buri kure y'ibyishimo igice kinini cy'amarangamutima ye cyari gikikijwe n'umwijima ikindi gice cyuzuye agahinda sinari nzi niba ari byo bihe yongeye gusubiramo nari nashimishije amushimira ko yamfashije mu rugendo rwo kuvura murengezi byari bigoye ko namusubira mu maso nkamubwira ko murengezi yongeye kurwara nubwo atari kubisobanukirwa kuko nawe yari umurwayi nka nafashe ikaramu mbaza murengeza amazina ye murengezi yarakebaguje ubwo yarazanywe mu biro bwa mbere amazina yari ayazi yafashe umwanya aratekereza nuko ansubiza agira ati nitwa murengezi naramwenyuye kuko kwibagirwa izina ryawe ni ikimenyetso cy'uko uburwayi bwawe bugoye namweretse ko ndi kwandika nuko ndakomeza mubaza uko amerewe n'ibiri ku mutima we murengezi yikije imitima arambwira ati ndi kumva ndi njyenyine muri iyi si nahise muca mu ijambo ndamubwira nti nturi wenyine ndi kumwe nawe ijambo rihumuriza benshi kuko mu bibazo twisangamo hari ubwo twiheba twibwira ko igikuba cyacitse iyo uri mu bihe byo kwiheba ubona abandi banezerewe iyo uri mu bihe byo kwiheba ubona abandi banezerewe uri wenyine mu nzira uba ugenda n'ipfunwa ubaza umuremyi impamvu ari we watoranyijwe mu bihe nk'ibyo ngo ibyago bikugwirire icyo amaso y'umutima wawe atababona n'uko hakurya y'inzira haba hari abandi bantu bameze nkawe nabo bakeneye ubutabazi ndetse hakuno haba hari abiteguye gutega amatwi ukabaganirira inkuru yawe ntabwo uri wenyine nk'uko uba ubyumva uba ufite abo musangiye uburibwe uba ugomba kubasangira ugafunga uba ugomba kubasanganira ugafungura umutima ukababwira ibyahise hawe ibyago byose waba urimo ntuzigera uba wenyine uba ufite abagenzi mu bisangiye murengeze namubwiye ko atari wenyine aca mu ijambo arakomeza ati kubera iki buri gihe ari njye ugira amarangamutima adafite icyerekezo mfite urukundo rwinshi rwabaye umutwaro muri njyewe nabuze aho ndutura kubura aho utura imitwaro iremereye umutima wawe iyo bimaze igihe kirekire byongera kwiheba mu mutima ikibazo murengezi yari afite nari ndi kumva kitagoye ariko nkabona afite uburibwe mu marangamutima ye nakomeje kumutega amatwi ntiyigeze asubiramo inkuru ze z'urukundo yahanganiyemo na se ahubwo yaganiriye inkuru y'urukundo rw'amayobera ari gukunda umuntu namubaza uwo muntu uwo ari we ntabashe kumuvuga akansubiza agira ati muganga simuzi nubwo ataramuzi yari isheja narebye murengezi nibaza ku muti narebye murengezi nibaza ku muti wamuvura urwo rukundo ndawubura gusa nibwiye ko wajya muhuza n'isheja akamuba hafi byamufasha nubwo ibiganiro byabo bitari kuba bifite icyerekezo amarangamutima yo ntiyari kubura gusobanukirwa n'ibihebura umutima urimo
uburibwe bw'umutima niho utakwihanduraho ubwawe nubwo riba rishinze rwagati intoki zawe ziba ngufi iyo ugerageje kwihandura nk'uko urugendo rwo guhemuka utarugenda uri wenyine ni nako biba bigoye utabibasha uri wenyine inshuti magara y'umwizerwa niwe uganirira iby'agahinda kawe ntimwasangira uburibwe ariko mwasangira kubabara ntiyakuraho ijoro yari kukumara ubwoba bw'iryo joro ntiyamanura izuba mu ijoro ryo mu ruturuturo ariko yacana igishiriro ukabona inshuti ntiyakuraho igihe cy'icyo ariko yaguha amazi ugashira inyota ntiyahangana n'inyamaswa z'inkazi ariko yaguhungisha ukumva gutontoma kw'intare utayibona ntiyakora ibigoye ariko yakurwanaho muri ibyo bihe bishwanyaguza umutima ntiyaba inyenyeri ariko yagutungira agatoki kakakwereka amerekezo inshuti ntiyagukora ku mutima ngo ihakure ibikubabaza gusa yanyuza ubutumwa mu gutwi kongera icyizere ntiyaguha ibya mirenge ngo ihaze ibyifuzo byawe ariko musangira bikitunze inshuti ntiyakuraho inzira zigoye ariko iguha ikiganza mukagendana ntiyakuraho amapfa ariko mwasangira ifunguro ry'uwo munsi inshuti ntiyagena iby'ahazaza ariko ikwifuriza ibyiza muri icyo gihe kizaza inshuti ntiyakuraho urupfu ariko izagushyingura inshuti ntiyagarura abawe bagiye ariko iguha amatwi y'umutima ukaganira inkuru yawe nawe igutiza ibiganza akaba ari byo wuzuzamo amarira yawe igutega urutugu akaba ari rwo wegeka uruhanga rwawe ruba ruremerewe kubera amarira inshuti ntiyakwibagiza amateka ariko musangira ahazaza ntiyaguha imigisha ariko ihora ku karago yinginga ibisekuru byawe ndetse n'ibyabo amavaga kuboka yinginga Imana y'i Rwanda ngo iminsi iguhire iyo nshuti niyo wegera ugowe mugasangira amagorwa bari kugegena ubuzima bwawe murengeze iyo nsobanuro ibye ni ukumusezeranya kumufasha nkamugeza kuri urwo rukundo rwe nari nzi ko ndi kuvuga isheje nubwo atari ari kubisobanukirwa indwara ye namenye ko yatewe n'amarangamutima menshi y'urukundo yahuriye muri we bikazamura ibikomere by'ahahise akibaza impamvu ari we uhora mu buribwe bw'uko yakunze naketse ko ibitekerezo bye byananiwe kwakira ko umukobwa ashaka kamubera ubuhungiro akamwubakira inkambi mu mutima w'afite uburwayi bwo mu mutwe naribwiye ni ahari yabonye aho yari ashaka guhungira n'ahari mu rugamba rutoroshye ni uko ubwonko bwe bunanirwa kubyakira nari nkiri gushaka umuzi w'ibibazo bya murengezi nanyujije ubwonko hirya ndetse mbunyuza hino nuko ndamubaza nti ese uribuka bwiza nabimubajije nibwira ko atarabasha kunsubiza ariko yarantunguye kuko yasubije agira ati bwiza ni umuhemu ndetse na data nawe ni umuhemu ariko bazahirwe n'ubuzima bwabo ayo ni amateka yanjye ubu icyo nshaka ni ukujya ahazaza nkahagera ndetse nkahabona ndetse nkabaho neza yasubije nk'umuntu muzima udafite ikibazo cy'imitekerereze umutima wari waratanze imbabazi ku bamuhemukiye buriya no kubabara ni umuti uvura uburwayi bw'amarangamutima byagora umutima w'umuntu gukira ibikomere by'ahahise igihe atarabasha kubabarira byagora umutima w'umuntu gukira ibikomere by'ahahise igihe atarabasha kubabarira abahora ashinja ko bamuhemukiye abantu dukunda cyane ndetse n'abo twanga cyane bombi baduhora mu bitekerezo bagira uruhare mu kurokora cyangwa mu kwangiza ubuzima bwacu iyo ubabariye bikuvuye mu mutima bitari ibya none gusa ahubwo no mu bihe bizaza nabwo uba wihaye urukingo ruzakwambutsa imitego y'abanzi bawe ntiwasobanura urukundo utazi kubabara murengezi yari yabimenye ndetse yari yiteguye kongera guhangana n'ubuzima akigeza ku rwego rushimishije kandi akarenga urwego yari yaragezeho mbere y'uko arwara uburwayi bwe bwa mbere nari ndi kumva ari uburwayi butarafata igihe sinari nzi cy'ibihe bimishiye murengezi yamaze kumbwira iby'urwo rukundo rw'amayobera rwuzuye umutima we nuko arahaguruka agenda akibaguza afite uwo ashakisha kugeza ubwo yasohotse aragenda nasigaye aho mu biro nicaye ndi njyenyine nibaza iby'urwo rukundo rw'abarwayi babiri bafite uburwayi bwo mu mutwe isheja yari we cyita rusange cy'amarangamutima yanjye na murengezi
ubuvuzi ni umuhamagaro uhabwa utabihisemo, bikaba impano yo kubungabunga amagara y'abantu ndetse no kwita kuba babaye. Nubwo umurwayi wawe mwaba muhanga ubuzima bwo hanze y'ubuzima bw'uburwayi, uba ufite inshingano zo kumwitaho ukamufasha mu rugendo rwe rwo gukira, ukabikora ubikunze ndetse umuha icyizere cy'uko azakira ubwo burwayi bwe. Sinari kwirengagiza Murengezi muhora ku rukundo rwe ruri kubangamira urwanjye. Yari umurwayi ngomba kwitaho, nawe yari umwe mu basobeka ubuzima bwanjye ndetse akaba inshuti y'akadasohoka. Nawe ni ibihe nubwo hari ubwo nagiraga ubwoba nkibwira ko we n'Isheja nibakira bazakunda nkibagirana. Urukundo nakundaga Isheja hari aho rwagiraga rukavangira umwuga nkunda, nkagorwa no kurusobanura. Namaze kwandika iby'uwo munsi wa mbere w'uburwayi bwanjye ndi kumwe n'Isheja. Umuhungu wakoze amahano akica nyina bitewe n'ibiyobyabwenge byinshi byazengereje ubwonko bwe. Nibazaga uko azakira iyo nkuru namara gukira. Ubuzima buragoye, ntibugoye kuko bugoye, ahubwo bugoye kuko ari twe tugoye.